Nkawe iyo umpamagara unyabiza ku gasozi, ejo bundi ibindi bintu wankoreye ndi ku muhanda, waramfashe uraniga gorozi. Ureba kuyapfunyika umuhanda umbyingisha ibyanjye ngo nahe. Ese undi nkamubaza, wanyoherezaga kwa mama niwe wanshatse koko? Ese wumvaga buriya nta gaciro bifite ku buryo unzunyurira ngo mvuye mu bagabo, ngo mvuye mu biki? Ese mu myaka yose tumaranye nibwo ubonye ko njya mu bagabo? Ariko da, buriya umuntu ibintu akora aba yumva n'abandi babikora. Ngambwira icyo wanshakiraga vuba rero. Ariko se mbwira, basi sinkajya mvuga ukora ikosa nk'iryo niceceke. Shyira mu gaciro, uri njyewe, uri Benama, sibyo? Guhera kuri Noheli warakuyeho telefone, ntashobora kuguhamagara. Vugisha ukuri, ntumbeshye, tubwizanye ukuri, ntuce ku ruhande. Ubaye ari njye wabyishimiye? Ese ntubaze kandi kuri umugore nagukunze, ubizi kandi nkaguha urukundo rwanjye, nkagutoranya mu bandi bakobwa bari hanze aha. Mu by'ukuri basi singafuhe, mbizi ukuri. Gufuha sinkubujije gufuha pe, ahubwo nyine jya ufuha mu rugero. Kandi ikindi, ntabwo bivuze kunkubita. Muri kino gihugu cyacu nta mugore ugikubitwa, uretse ko mwubaha, ikindi nkaba mukunda. Ubu ngubu nawe uba urimo uri kurya ibigori nk'abandi, ariko ako gaciro ntabwo uba ukemera ko nkuha, uba uri kunyakira abandi bagabo. Ariko se ubundi utekereza ko ndamutse mbajyamo njye naba nyiri aha? Gusa nyine Okay, nta kibazo. Byabaye byarabaye kandi byararangiye. Twakongera tukabana nk'uko twari tubanye, twiyunze, twishimye nyine, n'abaturanyi batazaducishamo ijisho. Chéri, ndakubaha kandi ndagukunda cyane, nta n'icyadutandukanya. Kariya ni akacu. Tubane neza, ndabyemera, dushobora kubana neza. Ariko se ntumbaze kandi, ubu mperuka igikorwa cyo mu buriri ryari? Ndabona mbwiza ukuri, nk'umugabo uvuga ngo ni umugabo wawe ukunda seda nk'uko ubivuze, n'iryari mperuka igikorwa cyo mu buriri? Erega wikwigira inyoni nyinshi cyangwa se ngo ugire ibyo urenzaho, kuko ukuri kwawe kwaragaragaye. Sibyo? Ese mama nabirenzaho da? Reka nemere mbirenzeho. Nimbirenzaho bwo kuzana abashyitsi no mu byumba, ibyo uzaza noneho umbwira. Kandi naragukunze gukura mu mbaga y'abagore bari hanze aha beza, ndakubaha, ndakurongora, ndagusaba, ariko agasuzuguro urimo uranyereka wowe mba nkareba. Niba unkunda se, ni gute nashobora kujya gutera akabariro ukatubwira ngo urananiwe? Burya uhorana umunaniro tu, nta kintu ushobora kukubwira ngo hano ukore nk'umugabo. Ndabona umwana arimo ararira ngo ugende umutore, nakubwira ngo nkeneye kurya isaha ndagiye mu kazi, ngo nawe ufite amaboko. Imagine umugore nasabye, warangiza ukumva ko amakosa ari ay'umugabo. Reka nkubwize ukuri, nta gihe utazakubitwa mu gihe utarashyira agapira hasi, umenye uko ugomba kugenda. Umenye ko ugomba gushyira ibintu ku murongo, umenye ko ureke ikigare cy'abagabo, ureke ikigare cy'abagore. Mu gihe utarabireka, ubwize ukuri kandi n'ubundi hagati yanjye nawe ni uko tuzaguma gutyo. Icyakora niba uzi icyo ushaka, ongera unyubahe, nongere kubona akana wa kera. Uri kunyumva neza? Ako se nshuku, reka nkubaze none agakungu k'abagore mbonamo ni akahe cyangwa ak'abagabo? Nese akazi nkareke ngenerwa hano mu rugo? Nese ninkareka tuzatungwa n'iki? Cyokoza reka nkubwire, ushatse watuza tugaturana tukubaka kuko Sinkubwiye ngo ureke akazi, ariko ngera unyubahe nka kera, s'il vous plaît. Uko mbere se nta kazi wagiraga? Okay. Njye nzi ko wubaha, gusa nyine niba hari ukuntu ushaka ko ndenze uko wubaha, naribi nabyo ndabyiga kandi nzi ko nabishobora. Gusa niba hari ikigare waba urimo ugenderamo muri iyi minsi, narimara urabizi naraguhamagaraga ukanga kunyitaba, rimwe na rimwe fone ikikuraho, ubundi ikaba ifunze, ntabwo nzi ngo wari uri hehe. Gusa ibyo sinkeneye no kubimenya. Icyo nshaka, tuza turere abana bacu, tubane mu mahoro, twubake. Ikosa ryawe urumva warishyiraho, kumva ko nakubwira ikosa nawe ukarishyiraho. Gusa amezi urugo rwacu ni ayahe? Nakugushinjije amakosa angahe? Agakungu ufite k'abagabo, ak'abagore, gutaha amajoro, kunzaniraho bene wanyu utabimbwiye, kutubahiriza inshingano mu buriri. Ufite amakosa menshi nk'ay'ingurube, ariko kugira ngo unyereke kuri mwiza, ufite ubwenge, wumva ko njye ndindi ikiwerewere, urengejeho ngo njye nikosore ngo ibigare ndi ubwo ari njye nawe ninde ufite ikigare? Tubwizanye ukuri. Ntuzi no guca bugufi, ntuzi no gusaba imbabazi, ntuzi no kuba waba uzi icyo ushaka mu buzima bwawe. Ese reka nkubaze, niba ubona nkubangamiye, waretse tugatandukana njye nawe? Waretse tugatandukana, ko nzakorohereza mu rukiko? Hajemo noneho n'ibintu byo gutandukana, hajemo noneho n'ibintu byo gutandukana. Ya chérie, ahubwo reka nkubwire, reka tureke gutandukana, mugabo mwiza nkunda cyane, Mugabo umugabo mwiza. urusha abandi isi, nabivuga gutya. Ahubwo reka tujye mu cyumba nyine. Basi.